Nyagasan Yesu navane nahamge. Amagambe mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abafarizayi babaza Yesu bati ingoma y'Imana izaza gihe ki? Yesu arabasubiza ati ingoma y'Imana izaza yigaragaza mu maso y'abantu ngo bagire bati ngiriya, ahubwo nimumenye ko ingoma y'Imana ibarimo. Ngira kubwira abigishwa be ati hazaza igihe muzifuza kubona nibura umwe mu minsi y'umwana w'umuntu ariko ntimuzawubona. Bazababwira bati dore nguyu nguriya, ntimuzajyeyo ntimuzirukireyo. Kuko rero nk'uko umurabyo urabiriza mu ruhande rumwe rw'isi ukabonekera mu rundi, niko n'umwana w'umuntu azaza ku munsi yigeneye. Ariko agomba kubanza kubabara cyane kandi abantu b'iyi ngoma bamwihakane. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Hari ibimenyetso nka birindwi bizakugaragariza umuhanga. Nti ibimenyetso birindwi bigaragaza umuhanga ni ibihe? Icya mbere ni ukumenya ko ingoma y'ijuru iri rwagati muri twe, ingoma y'Imana iri rwagati muri twe, Imana iri kumwe natwe. Ibyo twakora, ibyo twamenya, ibyo twakwiga, ariko ntitumenye ko Imana iri kumwe natwe, Imana iri rwagati muri twe, menya bitaba ari ubuhanga Imana ishima. Cyazana ngo abahanga bariho ubu ngubu mu byo bavumbura, mu byo bamenya, mu byo bahishurirwa cyangwa bahishura, hazemo n'iyo ngingo bashe kubona Imana. Nyamara Yesu Kristo yabivuze, ingoma y'Imana ntabwo yigaragaza mu maso y'abantu, ntabwo iby'Imana birebwa na mikorosikopi cyangwa se n'ubushakashatsi bw'abahanga b'isi. Bari n'igihiza rwihishwa, atari ukugira ngo yihishe abantu, ari ukugira ngo yishurirwe abemera. Icya kabiri, umuhanga arangwa no kurangamira ijuru. Ubuzima bwe bwa hano ku isi bukamufasha gutegura ubuzima bw'ahazaza. Igihe rero imibereho yacu ya hano ku isi itazadufasha gutegura, nangiye kuvuga ngo ejo heza, iyo gahunda umenya inavugwa cyane, ejo heza hambere dukwiye gutegura nyine ni mu ijuru, kandi bigatangira mu gutegura ubuzima bwacu hano ku isi. Ku buzima buzamo n'imibabaro, umwana w'umuntu Yesu Kristo byamubayeho, ariko agomba kubanza kubabara cyane kandi abantu b'ingoma bamwihakane. Iyo duharanira ijuru, iyo dushakisha Imana, dushakisha ingoma y'Imana, hari n'igihe n'imibabaro izamo no kwihakanwa no kwangwa. Umuhanga kandi arangwa no kuba maso, yewe akanaba maso no mu by'Imana. Biseza kuzwe no mu by'Imana tube maso, kuko muri iki gihe hari abantu benshi cyangwa se ibintu byinshi, impamvu nyinshi zishobora kutuyobya, tukaba twafatirwa henshi. Umuhanga rero amenya no kuba maso, akanashishoza yewe no mu by'Imana, tari by'Imana bya ruhango, ariko kriseza kuzwa abakristo ba parosi ya by'Imana bakurikiye, badukurikiye kuri Patrice TV turabashuhuje. Kuba umuhanga ukamenya no gushishoza no mu by'Imana no mu byerekeye Imana, kuko nyine shitani za mayeri idufatira no mu bya bindi yenda dukunda. Nibizi ko
akunda gushengerera n'urugero kaba yakubwira iti hari hari umuntu ukunda gushengerera ikakujyanayo nigeze kumva inkuru y'umuntu ngo arufite ipaki ya hostia mu nzu kiseza kuzwa pani paki sakramento paki ya hostia ariko kuba dahita bashishoza bo batekerezaga baravugaga bati uyu muntu we yarahiriwe yifitiye Yesu mu rugo igihe yashakiye kurya Yesu aramuhabwa mwabyumvise mwabyumvise ayo Mariya sekibe ngo yarashyizeho amasaha ubishaka akaba yasangira nawe Yesu guteze ngo afite ipaki yabitse ahantu kugira ngo ajijishe abantu amayeri niba uru ufite urukundo ku mutima mutagatifu wa Yesu naho yahagufatira nabyo ntibibuza kugomba gushishoza hari n'uzitwaza ati yaracunze neza kukunda kuvuga ishapu urukunda kuvuga rozari akaza yigize umuvandimwe w'umurejiyo w'umukarisimatike w'umumariyari kugira ngo akwinjirire agusenye kushyiremo inyigisho ibitekerezo agutwara ibyawe kugeza ku rwego hari n'abantu bitirira Yesu bati dore nguriye gye mfite ububasha gye mfite ubushobozi gye ndi umuhanuzi gyewe ndi iki Yesu Kristo ati muramenye abahakazi babaye benshi Kristo yeza kuzwe nka kwa kundi nawe bashobora kwitirira izina ryawe bagatwara amafaranga y'abantu bagafata ifoto yawe bakayishyira kuri Facebook cyangwa handi kugira ngo abakuzi bagire impuhwe batanga amafaranga bagire bate na Yesu Kristo nayo hari abamwitirira bakaba batuyobya ati muramenye murabe maso nimuzajyayo bazaza bagaragara neza bazayaza bita bireze kuba maso mu byerekeye Imana kandi tukarangwa n'ubushishozi icya kane kizaranga umuhanga ngo ni umwuka w'ubwenge Kristo yeza kuzwe umwuka w'ubwenge ni ukuvuga iki si ubwo bushishozi gusa ahubwo ni no kugera ku rwego rwo kumenya icyo Imana ishaka mu bigaragara duseza kuzwe muri ibi ngibi tubona muri ibi twumva muri ibi biriho muri ibi ndimo nkora muri ibi byambayeho muri ibi byabaye ku bandi Imana irashaka iki irimo iravuga iki ariko no kugira ubwo bushobozi bwo gufata ibintu tukabibyaza ibindi ariko byiza urugero umuntu kuba yafata ifu n'amazi n'umuriro akabibyazamo ubugari ngo n'ubwenge Kristo yeza kuzwe ariko uramutse umuhaye amazi ukamuhifu ukamuha umuriro ntamenye kubyazamo ubugari ubwenge bwe ntibwaba bushoboye nyine ku haraho butagera si ukuvuga ko ari umuswa si ukuvuga ko ari injiji ariko icyo ntakize Kristo yeza kuzwe hari ibindazi ntiwabimuhora ubwenge ni ukufata ibintu tukabibyazamo ibindi byiza kurusha ibyo twari dufite miyani magambo umuhanga amenya ubwenge no kuvuga iki bya bintu nyagasani yaduhaye ni iki kiza dushobora kubibyazamo gisumbye icyo twari dufite Kristo yeza kuzwe ikindi cya gatanu kiranga umuhanga ngo nta umuhanga ntavogerwa kandi agira neza akaba inshuti ya muntu muhanga nyakuri ni Yesu Kristo muhanga nyakuri ni Imana ariko kandi nushaka kumuhanga arebera kuri Yesu Kristo we kyezeze cy'urumuri ruhoraho Kristo yeza kuzwe kyezeze cy'urumuri ruhoraho ni Yesu Kristo ubwe
kandi Yesu Kristo niduha na rwa rumuri rwa Roho Mutagatifu roho tumurikira tujya turimba ngo twiyoborere Roho Mutagatifu uduyikezeze cy'urumuri ruhoraho urwo rumuri rwa Nyagasani rero rushobora kutumurikira rushobora rumurikira umuhanga biciye mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana nk'itara rimurika urwo rumuri ruza mubasha bwa Roho Mutagatifu biciye mu ijwi ry'umutima nama wacu ariko kandi rishobora ubwo buhanga bushobora no kwifashisha inama z'abavandimwe kubona icyo cyezeze cy'urumuri kubona urumuri mu gihe ibintu byivanze aho rero niho haza n'ubujyanama na bwa bushishoze nahoze nkomozaho ntabwo umuntu w'umuhanga muri cyo na Roho Mutagatifu ahera mwicura burindi ngo bukaba impumuro y'ubasha bw'Imana n'ubengerane bw'imirasire y'ikuzo ry'umushobora byose uwo ni Yesu Kristo uvugwa ariko kandi we buhanga nyakuri atuma n'abamwemeye n'abamukurikiye bahumurirwa n'iby'Imana baryoherwa n'iby'Imana cyagatatu kiranga umuhanga rero monagana ku musozo kuryoherwa n'iby'Imana ku buryo biguhumurira ku buryo bigutera ibyishimo ngo n'ububengerane bw'imirasire kubona ububengerane bw'imirasire y'umushobora byose mu byo tubona mu byo duhura nabyo mu byo tunyuraho ese tubona Imana kandi tukaryoherwa nayo kuryoherwa n'Imana kuryoherwa n'iby'Imana ni ikimenyetso cy'ubuhanga ingero zoroheje ese isengesho riranryohera igitambo cy'Ukaristiya kiranryohera iyo mbona urwererane rw'Ukaristiya ndaryoherwa iyo mbona b'Imana yaremye ndishima ndaryoherwa amasakramenti arandyohera mu by'Imana yaremye mbona ububengerane bw'ikuzo ry'Imana niyo cyaba igiti n'inyoni iguruka ese ituma mbona ububengerane bw'ikuzo ry'Imana kuryoherwa n'iby'Imana kuryoherwa n'ububengerane bw'ikuzo ry'Imana no kubona Imana binyuze mu bigaragara no mu byo yaremye cya karindwi kiranga umuhanga ni ukwemera kumurikirwa n'urumuri rusimburwa n'umwijima ngo kandi ikibi ntikiganze kutaganzwa n'ikibi Kristo yeza kuzwe ariko ikibi ntikiganze ubuhanga bwisanzurana imbaraga kuva ku mpera y'isi kugera ku yindi maze bukayitegekana urugwiro kutaganzwa n'ikibi igihe rero uzumva inabi itangiye kukuganza uzamenye ko wavuye mu murongo w'ubuhanga nubwo bwose waba wahemukiwe nubwo bwose waba wabwiwe nabi nubwo bwose waba warenganyijwe nubwo bwose waba wabeshyewe nubwo bwose waba wiciwe gahunda nubwo bwose baba bakwibye nubwo bwose byaba byagenze uko byagenze uramenye inabi ntizakuganze nibinaba ntuzatinde kugaruka no kugarukira Imana n'ubuhanga urumuri rwa Nyagasani ruzirukana umwijima icyazana ngo urwo rumuri koko rwirukane umwijima mu mitima yacu umwijima ushobora guterwa n'impamvu zitandukanye iziduturutseho ziturutse ku bandi ziturutse ku cyaha ziturutse ku Shitani ubwe twemere urumuri rwa Nyagasani ubuhanga bwa Nyagasani rwa rumuri rwa Roho Mutagatifu rwirukane ikibi rwirukane umwijima kandi imbaraga zituruka ku muhanga nyakuri Yesu Kristo zidufashe gutsinda inabi zidufashe gutsinda ikibi mu mitima no mu buzima bwacu nibwo amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose azasendera mu mitima no bitekerezo byacu muri Kristo Yesu.